ufite ubwoba bw'iko mama mwiza Borah bine bicukuze mama ganguka Borah zana amazi wagicucuwe mama igicucu nikiye mama wenda kwiyamye ntabwo mwisha nsigaranye we kanguka gira nawe neza gira neza kangute se kanguka uva wagicucuta Imana ishimwe ntongera kangutse nabwo akanguraga ariko nabo ari kwiririsha kanguka we ase bo ariko wamahera amaso zikakangutse mama meze neza unamutecuru ni inkunguzi Yesu Kristo we Borah fata n'uzamagare kwa cyangwa amazi oya akirangwe ureka ariko akobo yende Borah uzakura ishyano wowe uzakoresha nabwo ari wowe reba ukigera hano ibintu ukoze uramwe wamira uri kumva meze neza nyine mbwira ko umeze neza mama ameze neza wari umwishe ntabwo uri kuyamira mira neza uramira neza njyewe mama uyu mukecuru ni inkunguzi ibaze yuko anyambuye ubusa nambaye reba ko wari umwishe ibaze iyo wize kuba nambaye ubusa agenda nese ubu ngubu ku buryo watinyuka ukahangara mama oya uragenda uri kumwanga nawe uri kumwanga umusohore njyewe mama wawe nta nubwo mukoreza ngize gutya ari manza utuze mama ase wamuhaye gake azari inkunguzi nose ko kanatira ujya kurandaya ngo ndorera gashingwa n'igiti mama uri muzi inkunguzi nabasohokana mwese mugataha kuko uri mu rugo rwa sisi kose mama bundi bigenze bite ari kwifata akankubita akanyambura ubusa ibaze ntambaye box iyo nzi ko nambaye box akubwo nawe ntushobotse reba ubu ngubu imyaka mama afite niyo gutinyuka ukamuhangara ukarwana nawe nta nubwo ndwanye nawe ngize gutyo ngo arijyana kugira ngo nyine banze aribyo aribyo bo wambabari kubita amazi wongeye kwanga basi jya ukubita njyewe aya yakutere njyewe akanya gutera ntabwo nagutera ariko mwese muri bamwe uri kumva mbase mukecuru ntukanakwikiza mbaraga mukecuru ijuru ni uzaryumva kuri cyo rebe nuri kunkora yewe inshuti uri kumva kuko n'ubundi njanga kwa sister wanjye uri kumva uzajya ukoropa uri kumva n'ubundi n'ibi byenda nzabigukuramo ugasigaye ako Borah umusazi ngana mbira ibintu utangiye kumubwira mama se n'umukozi wa ganira nawe